umwana naramusamye ndatwita nk'abandi nkajya kwa muganga bakampima, ariko indi maze kuba nkuru akambwira ati se umwana ko tutamubona. Noneho bakahora bama randevu nkagenda randevu bakayima nkajyayo, ariko inda nyitwita amezi 12. Urumva abandi babyara amezi 9. Byatewe n'iki kugira ngo bigeze ku mezi 12 yose? Shuti bakunzi ba Freemax TV, ndabasuje mwese aho muri mu bice bitandukanye, nizere ko mukomeje kugubwa neza mukurikira Freemax TV. Nabibutsa abatarakora subscribe kuri Freemax TV kuyikora kugira ngo namwe mwese mugende mugezwaho ibitandukanye tugenda tubakurira hirya no hino aho tugenda tubagirira. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur nk'ibisanzwe, uyu munsi turi mu Gatenga aho twasuye umubyeyi n'umumama w'abana, n'umumama ufite ubuhamya bukomeye bwa Imana yamukwe ndetse naho imugejeje, n'umumama ufite byinshi ashobora kudusangiza ndetse tukagira icyo dukuramo. Mwiriwe neza mubyeyi. Mwiriwe. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Watangiye kubwira abakurikiye Freemax TV. Murakoze. Nitwa Kamaliza Claudine, navukiye mu karere ka Nyaruguru, ni naho nize amashuri primeri na tronc commun. Nyuma ya tronc commun naje kwiga inaha i Kigali Kabuga. Hanyuma ubuhamya bwawe, ubuzima bwawe, impamvu twifuje kuza kukumenya, twamenye ko ufite abana bafite impano zidasanzwe, turavuga ati ariko ubundi abo bana ubundi bavuka he, bakomoka kuri nde, naho ngaho byaturutse? Hanyuma ubuhamya bwawe bumeze gute? Murakoze. Abana bavuka kuri niyo mugabo Filipo na Kamaliza Claudine, tubafite ari abana babiri b'abakobwa. Ubuhamya rero, naje kurangiza nyine amashuri yanjye ndicara mbaho umushomeri, irangije njya kuba nabaga kwa musaza wanjye, ariko uwo musaza wanjye ntago yakijijwe, nza kuba kuri undi musaza wanjye nanone kwa mama wacu yarakijijwe, we anjyana gusenga. We yari mwarimu mu itorero yasengeragamo. Mbere wasengeraga he? Ntago wasengaga? Nasengeraga mu Gatolika. Sinari nkijijwe, ariko nta byaha byinshi, nta byaha nakoraga mu bigaragara, nta byaha nashayishijemo, ariko sinari nzi Yesu. Nukugera kuri wa musaza wo kwa mama wanyu ukijijwe? Naje kujyayo basengeraga Indera, biba ngombwa ko tujyanayo, ndagenda nyine turasenga, baranyakira barampanurira, barambwira ati Imana igiye kugukorera ubukwe vuba. Numva nyine biranshimishije. Nyuma rero yuko mvaho ngaho nyine dutashye, naje kumenyana na niyo mugabo Filipo. Ari we mutware wawe? Ari we mutware wanjye. Wari warasengeye icyo cyifuzo cyo kubona umutware? Oya, ntago nagisengeye, ariko we yari yabisengeye baranabimubwiye. Ariko jye nta kintu nari nzi, ariko nyuma yaje kumbwira ati jye nari mbizi ko umuntu tuzabana azansanga mu rusengero. Niko byagenze nyine, ubwo twabaye inshuti turakundana. Mwahuye gute? Byagenze gute? Bampanuriye ari mu rusengero, yari umukuru w'urubyiruko mu itorero. Nuko rero nyuma haraza arambwira ati se ko nagukunze bityo nyine, nuko arukundo nyine rurendere ya turakundana. Hanyuma rero 2013 twaje gupanga itariki y'ubukwe nyine dukora ubukwe. Wabyakiriye ute? Nabyakiriye neza, kuko nari mfite abandi ariko ntabwo bari bakijijwe. Nanjye numvaga nyine nishimiye umuntu ukijijwe kubana nawe. Uri warigeze utekereza ku kintu cyo kuba wakubaka urugo muri icyo gihe? Nago nawe nakabitekereza, kuko nabonaga nyine ndi umushomeri, numvaga nta yandi mahitamo.
Umvaga washaka nk'umutware umeze gute mu byiyumviro rufite icyo gihe? Numvaga nyine numvaga nashaka umugabo ufite amafaranga ariko ntago ariko byaje kugenda. Bigenze gute? Si yari umukene ariko yari afite nyina mutunze. Hanyuma se aje kugutereka ntabwo watunguwe wenda ngo umugereranye n'abo bandi wari ufite icyo gihe ngo bigucange? Oya, ntabwo byantunguye kuko numvaga ko bivuye ku Mana. Hanyuma icyifuzo cye wahise ucyumva vuba vuba? Nacyumvise vuba, numvaga nta gushidikanya. Mwarambagizanyije mu gihe kingana nka gute buriya? Ndumva ni amezi atanu gutyo. Ubwo mwari mumaze kumenyana bihagije ku buryo mwari kwita mutegura ubukwe? Twari tumaze kumenyana, mbese numvaga ntamushidikanyaho. Nuko rero birakomeza, byagenze gute? Twaje gukora ubukwe, Imana ibigenza neza, gusa nyine ibicantege ntabwo byaburaga, ariko Imana yaje kunkora ubukwe bwiza, nanjye numva ndatangaye. Mfite mukuru wanjye witwa Mama Sandrine, ndamushimira, yankora ubukwe guhera zero kugeza finali, numva ndishimye. Niho mbitekereje musabira umugisha, kuko yatanze ibikenewe byose byose atabuze na kimwe. Nuko nyuma y'ubukwe rero mwamwinjiye mu rugo rw'umukozi w'umuryango, urugo rwari rumeze gute? Urugo nyine rwari rumeze neza, twari tubanye neza nta kibazo, mbese nta mushiha, mu bigaragara twari tubanye neza. Naje gusama inda y'umwana w'imfura yanjye, twabanje gutindaho, ariko Imana ikambwira ati nzaguha urubyaro. Byamaze mwatinze nk'igihe kingana gute? Ntago byatinze cyane, kuko namubyaye ari muri 2014, urumva ni umwaka ntago ari cyane. Gusa musama umwana naramusamye, ndatwita nk'abandi, nkajya kwa muganga bakampima, ariko indi maze kuba nkuru akambwira ati se umwana ko tutamubona. Noneho bakahora bama randevu, nkagenda randevu bakayima nkajyayo, ariko inda nyitwita amezi 12, urumva abandi babyara amezi 9, jye harenzeho amezi 3. Byatewe n'iki kugira ngo bigeze ku mezi 12 yose? Jye barambwiraga ngo baranzinze, najya gusenga bakambwira ati mama barakuzinze, bakansengera, hakaza nyine abandi hambwiye ati se ko bakuzinze ko tubibona, urareba igihe umaze utwite waretse tukakurangira ahantu nyine batanga imiti izingura, ariko nkabyanga kuko twari dukijijwe dusenga. Imana imbwira ati nge nzabikora ubyare neza. Numvaga mfite kwizera, mutware wanjye agasenga bakamubwira ati Imana izabaha umwana muzima. Muri icyo gihe ntabwo wigeze ugera kwa muganga wenda ngo bakubwire ikibazo cyaba gihari cyateye gutinda kubyara? Muri icyo gihe najyagaho cyane nipimishaga Kacyiru, kubera ko babonaga inda yararenze bancishaga muri ekogarafi igihe kinini. Igihe kimwe bancisha muri ekogarafi barambwira ati rero umwana noneho turamubonye tari karicaye. Dogiteri arambwira ati umwana yaragenze araruha aricara, ati rero noneho genda witegure uzane ibikenewe by'umubyeyi, nidusanga cyicaye tuzakubaga, nidusanga yacuramye azaba ari amahirwe yawe, uzategereza igisa. Ubwo naratashye ndayitegura nk'umuntu ugiye kubagwa, ariko ndasenga Imana irambwira ati genza byikorera. Subiyeyo bancishije muri ekogarafi barambwira ati mama urasenga, uzi ko wa mwana noneho twongeye kumubona yongeye agacurama,
bishobora ko azavuka ati ntago turi bukubage itahire kuki icyo gihe batakubaza n'ubundi kandi yari wararengeje amezi icyenda byatewe n'iki barambwiraga ngo ibiro by'umwana avukiraho ntibirashyika ariko gihe nkavuga ati mana se amezi icyenda ko yarangiye kuki umwana wanjye batamubona ese niyo bamubonye ko bambwira ko ibiro umwana avukiraho bitaruzura nkomeza nyine nsenga abantu bansengera nuko igihe kiragera fatwa n'ibise ku mezi 12 yinda ku mezi 12 naravuze nti rero noneho nzategereza igise ninumva kije nzajya kwa muganga nagiye ngiye kwivuza kuko nari nararambiye guhora njyana ibintu ngiye kubyara simbyare nuko muganga arambwa ati se mama wazanye imyenda y'uruhinja ati reka da tigiye mpora ngenda bakangarura ngo umwana ntarugere igihe arambwa ati rero noneho bahamagare bazana imyenda ugiye kubyara nuko nungurwa no kumva ibise kuko Imana yambwiye ngo izamu umwana w'umugisha kandi w'umukobwa w'umunyabwenge niko byagenze Imana yaje kumuma mubyara neza hanyuma subiye inyuma gato muri iyo amezi atatu yose mwarengejeho ku mezi umwana avukiraho mutarabyara ubuzima bwari bumeze gute mu muryango nta mwari mubanye gute n'umutware ntabwo mwibazaga ibintu byinshi bitandukanye umutware wanjye agira kwizera cyane yarambwiraga ati jyewe ndasenga Imana ikora kandi senga Imana ivuga ntiyabivuze no kubikora izabikora nkumva nanjye ndakomeye nkumva ndabyizeye kandi koko yaje kumbwira ati rero jyewe ngiye gusenga ahantu ati kandi ndabizi ko Imana izabikora angije arampamagara arambwira ati rero jyewe Imana imbwiye ko ibikoze muri uko kubimbwira nibwo nabyaye nuko ari igihe ibibazo nk'ibyo ngibyo bivutse abantu bari kwibaza utuntu twinshi dutandukanye banabitubwiye ko abavugaga ko bakuzinze aya magambo nk'ayo ngo yakira gute iyo bayabwirwaga barayambwiraga nanjye nareba inda mfite nareba igihe maze nkumva bakambwa ati hari benshi twajyanye barabahaye umuti barabyara neza nanjye nkumva ngize gushidikanya nkavuga nari ku bundi uwagenda mbimuhishe nkareba ko byagenda neza ariko nkavuga nti nabimenya ko wenda nagiye mu bapfumu wenda yandakarira ndavuga nti Imana ntireka ntegereze ntago nagiyeyo uratugejeje igise cyaraje kimera nk'uko ababyeyi n'ubundi kimera cyangwa byahise ko wumvishe kubyara bije ugitujya kubyara biraba oya jyewe nari ntetse numva umugongo udasanzwe bwira abaturanye ntireho jye ngiye kwivuza umugongo ngiye kwivuza umugongo ndagenda njya kwivuza bisanzwe ngeze muri kositasiyo muganga arambaza ati se mama inda yawe irakuze ntirakuze kubera ari abaganga bari umuntu wenda uri bubyara bakabimenya ahita ambwira ati rero wowe wayobye ngwino nkwereke aho nkujyana anjyana muri materinete noneho byaragutunguye nta nubwo ruzi kugiye kubyara icyo gihe nago nari mbyiteze rwose uketse ko numvaga meze nabi noneho ngeze muri materinete byarakaze ndavuga ntuzi ko ngiye kubyara nuko nago byatinze icyo gihe wabyaye neza nta kibazo kivutse nta kibazo byaguteje nabyaye neza nta kibazo nta nubwo natinzeyo nuko umwana avukira amezi 12 yakuze neza bisanzwe nta kibazo kindi yongeye guteza nyuma umwana yakuze neza ketse indwara nyine z'abana zisanzwe ariko yakuze neza gusa nakunze guhabwa amasezerano ye menshi bakambwira ati umwana turabona umwana azaba adasanzwe umwana w'umunyabwenge umwana w'umunyamugisha kandi koko niko bimeze turagendana nkabona abantu bamuhaye amakado ntanabizi mbese nkabona abantu baramukunze
ndavuga nti imana yari yarabivuze akenshi usanga bamuhereza impano zitandukanye baba bamukundiye iki turagenda n'umwana uri shapu n'umwana uri shapu ntatinya arakuganiriza akakubaza akakwibwira nawe akakubwira ati nawe ntiwanyibwiye utuntu nk'uto abantu nkabona baramukunda hanyuma umwana mu ishuri ariga ubu ngubu yatangiye umwana ariga yiga muri garden ya gatatu ubu nibwo yagiye muri garden ya gatatu ubu nibwo yagiye kujya muri garden ya gatatu ntaratangira amashuri abanza yarakurikiwe gukurikirwa umwana wa kabiri n'aho byagenze gute umwana wa kabiri naramutwise nk'ibisanzwe ariko mu kumubyara byari bikaze naramutwise njya kugise nk'abandi we n'amezi icyenda ntago byarenze noneho we ntago byarenze ntabwo wari ufite ko bishobora kurenga icyo gihe yewe narimba ufite kuko navugaga ntese nubwo bampaye itariki ariko nkavuga ni ubu n'ibyayindi byanjye wenda nzongera ntegeze umwaka wongera ushire mbese nta byiringiro nari mfite kuko umunsi bampayeho navuze nti ubu ngubu ntishobora uko byagenda hazarengaho nk'ukwezi cyangwa n'ibyumweru umutware ntiyari ahari ntiyari yahara yari yagiye mu kazi ndaryama nkanguka numva igise njya kwa muganga ngiye kwa muganga barambwira ati rero amazi yamenetse isuha yamenetse njya ku bitaro kibagabaga barambwira ati nta bise ufite muri uko kuba nta bise banteye tobari irangira cyane kumubyara namubyaye ndi muri bomboni nge nashidutse numva ntaza ahantu ndi ikintu numva nibuka nuko dogiteri yavuze ati uyu mugore nta mwuka afite nashihise mbura ubwenge nashidutse mbona ndi muri bomboni mfite amaserumo umwana namubyaye ndi muri bomboni n'amaserumo nagaru ya kenge mbona mbyaye ariko nari ndi muri bomboni numva dogiteri arambwiye ngo madamu uzi ko wari upfuye ndavuga nti mana rero ukuntu mbona nari mpfuye nti nzakorera imana niko naje kujya muri korali ndavuga nti mana yangereho wahanyongereye iminsi yo kubaho nanjye nzagukorera ukigiye umubyaye neza uri muri bomboni cyangwa barakubaze oya namubyaye neza naha amahoro nuko abana ubungubu ni bakuru ubona bameze gute abana ni bakuru barashimishije abana bazi ijambo ry'imana bafite impano mbese mu buzima busanzwe se mubarira gute mubona mubahereza ibyo bashaka bimeze gute mu buzima busanzwe nyine bibonetse nibyo tubaha bibonetse nibyo tubaha tukabajyana gusenga nk'uko natwe tujya gusenga umukuru nyine we akunda kuririmba akambwira ati jyewe rwose ntago nzaza nsiba kujya kuririmba reka ngushimire rero cyane kubw'ubuhamya bwawe udusangije nshuti n'abakunzi ba Freemax TV nk'uko natangiye mbibabwira uyu ni wa mubyeyi ni mama Princesse wa mwana ufite impano ikomeye cyane cyangwa se impano idasanzwe n'ubwenge budasanzwe bwo cyane cyane mu bintu bijyanye no gusenga ariko nanone cyane cyane kuri bibiliya aho agenda afata imirongo itandukanye muri bibiliya akayifata mu mutwe kandi ari umwana utazi utaramenya no gusoma ndetse no kwandika rero mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur iyi ni Freemax TV nkomeza kubutsa batarakora subscribe aho muri hatandukanye kugira ngo muyikore namwe mukomeze kugenda mukurikira ibiganiro byacu tugenda tubategurira hirya no hino mwakoze kubana natwe.